Yesu Kristo ashimwe, ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo, nshuti z'umusaraba. Uyu munsi dukomeje dusoma Bibiliya, turimo gusoma igitabo cya Zaburi, uyu munsi ni umunsi wa 151. Turahera ku bice 120. Reka dusome mu izina rya Yesu. Indirimbo y'amazamuka. Mu mubabaro wanjye natakiye Uwiteka aransubiza. Uwiteka kiza ubugingo bwanjye iminwa ibeshya n'ururimi ruriganya. Wa rurimi ruriganya we azaguha iki? Azakongera birutaho iki? Ni imyambi ityaye y'intwari, ni amakara y'umurotemu. Mbonye ishyano kuko ntuye i Mesheki, nkaba mu mahema ya Kedari. Umutima wanjye wahereye kera uturanye n'uwanga amahoro. Njyeweho nshaka amahoro, ariko iyo mvuze bashaka intambara. Zaburi 121. Indirimbo y'amazamuka. Nduburira amaso yanjye ku misozi, gutabarwa kwanjye kuzava he? Gutabarwa kwanjye kuva ku Uwiteka waremye ijuru n'isi. Ntazakundira ibirenge byawe ko biteguza, ukurinda ntazahunikira. Dore urinda Abisiraheli ntazahunikira kandi ntazasinzira. Uwiteka ni we murinzi wawe, Uwiteka ni igicucu cyawe iburyo bwawe. Izuba ntirizakwica ku manywa cyangwa ukwezi nijoro. Uwiteka azakurinda ikibi cyose, ni we uzarinda ubugingo bwawe. Uwiteka azakurinda amajya n'amaza, uhereye none ukageza iteka ryose. Zaburi 122. Indirimbo ya Dawidi y'amazamuka. Narishimye ubwo bambwiraga bati tujye mu nzu y'Uwiteka. Yerusalemu, ibirenge byawe bihagaze mu marembo yawe. Yerusalemu wubatswe nk'umudugudu ufatanijwe hamwe, aho imiryango izamuka ijya, aho imiryango izamuka ijya ariyo miryango y'Uwiteka, kugira ngo babe abagabo bo guhamiriza Abisiraheli, kandi bashime izina ry'Uwiteka, kuko ariho batereka intebe z'imanza, intebe y'inzu ya Dawidi. Nimusabire i Yerusalemu amahoro, abagukunda bagubwe neza. Amahoro abe imbere y'inkike zawe, kugubwa neza kube mu nyumba zawe. Ku bwa bene data na bagenzi banjye, none ndavuga nti amahoro abe muri wowe. Ku bw'inzu y'Uwiteka Imana yacu, nzajya ngushakira ibyiza. Zaburi 123. Indirimbo y'amazamuka. Wowe wicara mu ijuru, kuri wowe niho nuburira amaso. Dore nk'uko amaso y'abagaragu bayahanga ukuboko kwa shebuja, nk'uko amaso y'umuja ayahanga ukuboko kwa nyirabuja, niko amaso yacu tuyahanga Uwiteka Imana yacu, kugeza aho azatubabarira. Uwiteka utubabarire, utubabarire, kuko duhaze cyane igisuzuguriro. Imitima yacu ihaze cyane gukobwa n'abaruhukira mu mahoro no gusuzugurwa n'abibone. Zaburi 124. Indirimbo ya Dawidi y'amazamuka. Iyaba Uwiteka atari we wari mu ruhande rwacu, aba ariko Abisiraheli bose bavuga none. Iyaba Uwiteka atari we wari uri mu ruhande rwacu, ubwo abantu baduhagurukiraga baba baratumize bunguri tukiri bazima. Ubwo umujinya wabo wacanwaga kuri twe, amazi aba yaraturengeye rwose. Isuri iba yaratembye ku bugingo bwacu, amazi yihindurije aba yaratembye ku bugingo bwacu. Uwiteka ahimbazwe, utadutanze kuba umuhigo w'amenyo yabo. Ubugingo bwacu bukize nk'uko inyoni iva mu kigoyi cy'abagoyi, ikigoyi kiracitse natwe tuvamo turakira. Gutabarwa kwacu kubonerwa mu izina ry'Uwiteka waremye ijuru n'isi. Zaburi 125. Indirimbo y'amazamuka. Abiringiye Uwiteka bameze nk'umusozi wa Siyoni, utabasha kunyeganyezwa, ahubwo uhora uhamye iteka ryose. Nk'uko imisozi igose i Yerusalemu, niko Uwiteka agota abantu be, uhereye none ukageza iteka ryose. Kuko inkoni y'ubutware y'abanyabyaha itazagumya kuba ku mwandu w'abakiranutsi, kugira ngo abakiranutsi be kuramburira amaboko gukora ibyo gukiranirwa. Uwiteka ugirira abeza ibyiza n'abatunganye mu mutima, ariko abiyobagiriza mu nzira zabo zigoramye, Uwiteka azabajyanana n'inkozi z'ibibi. Amahoro abe mu Bisiraheli. Zaburi 126. Indirimbo y'amazamuka. Ubwo Uwiteka yagaruraga abajyanyweho iminyago b'i Siyoni, Twari tumeze nk'abarota. Icyo gihe akanwa kacu kari kuzuye ibitwenge, n'indimi zacu zari zuzuye indirimbo. Icyo gihe bavugiraga mu mahanga bati: "Uwiteka yabakoreye ibikomeye, Uwiteka yadukoreye ibikomeye, natwe turishimye." Uwiteka, abajyanyweho iminyago utugarure, tumere nk'imigezi y'i Negebu. Ababibabarira bazasarura bishima. Nubwo umuntu agenda arira asohoye imbuto, azagaruka yishima azanye imiba ye. Zaburi y'127, indirimbo ya Salomo y'amazamuka. Uwiteka, iyo atari we wubaka inzu, abayubaka baba baruhira ubusa. Uwiteka, iyo atari we urinda umudugudu, umurinzi abera amaso ubusa. Bibaruhiriza ubusa kuzinduka kare, mugatinda cyane kuruhuka, mukarya umutsima w'umuruho. Niko aha uwo akunda ibitotsi. Dore abana ni umwandu uturuka ku Uwiteka, imbuto z'inda nizo ngororano atanga. Nk'uko imyambi yo mu ntoki z'intwari iri, niko abana bo mu busore bamera. Hahirwa ufite ikirimba kibuzuye, abameze batyo ntibazakorwa n'isoni, kuko bazavuganira n'abanzi babo ku marembo. Zaburi y'128, indirimbo y'amazamuka. Hahirwa uwubaha Uwiteka wese, akagenda mu nzira ze, kuko uzatungwa n'imirimo y'amaboko yawe, uzajya wishima, uzahirwa. Umugore wawe azaba nk'umuzabibu wera cyane mu kirambi cy'inzu yawe, abana bawe bazaba nk'uduti twa elayo bagose ameza yawe. Uko niko umuntu wubaha Uwiteka azahirwa. Uwiteka azaguha umugisha uva i Siyoni, nawe uzabona ibyiza biva kuri Yerusalemu iminsi yose ukiriho. Ni koko uzabona abuzukuru bawe, amahoro abe mu Bisiraheli. Zaburi y'129, indirimbo y'amazamuka. Bambabaje kenshi uhereye mu buto bwanjye, abari ku bwoko bw'Abisiraheli buvuga none. Bambabaje kenshi uhereye mu buto bwanjye, ariko ntibanesheje. Abahinzi bahinze ku mugongo wanjye, bahaciye impavu ndende. Uwiteka ni umukiranutsi, yaciye ingoyi abanyabyaha banshyizeho. Abanga i Siyoni bose bakorwe n'isoni, basubizwe inyuma, babe nk'ubwatsi n'imyaka bimeze mu mapfundo y'amazu, byuma bitarakura. Ibyo umusaruzi atuzuza ikiganza cye, cyangwa uhambira imiba atuzuza igikondorero cye. Abahisi ntibavuge bati: "Umugisha w'Uwiteka ube kuri mwe, tubasabiye umugisha mu izina ry'Uwiteka." Zaburi y'130, indirimbo y'amazamuka. Uwiteka, njya ngutakira ndi imuhengeri, Mwami, umva ijwi ryanjye, amatwi yawe atyarire kumva ijwi ryo kwinginga kwanjye. Uwiteka, wagumya kwibuka ibyo gukiranirwa? Mwami, ninde wazahagarara adatsinzwe? Ahubwo kubabarirwa kubonerwa aho uri, kugira ngo wubahwe. Ntegereza Uwiteka, umutima wanjye urategereza, kandi ijambo rye niryo niringira. Umutima wanjye ugirira Uwiteka amatsiko, urusha uko abarinzi bayagirira igitondo, niko urusha uko abarinzi bayagirira igitondo. Ni koko urusha uko abarinzi bayagirira igitondo. Wa bwoko bw'Abisiraheli we, ujye wiringira Uwiteka, kuko imbabazi zibonerwaho Uwiteka ari, kandi aho ari niho habonerwa gucungurwa kwinshi, kandi ni we uzacungura ubwoko bw'Abisiraheli, abukureho ibyo bwakiraniwe byose. Zaburi y'131, indirimbo ya Dawidi y'amazamuka. Uwiteka, umutima wanjye ntiwibona, kandi amaso yanjye ntagamika, kandi siniha ibiruta urugero rwanjye, cyangwa ibitangaza byananira. Ni ukuri nturishije umutima wanjye, ni ukuri nturishije umutima wanjye, ndawucecekesheje, nk'uko umwana w'incuke yigwandika kuri nyina. Umutima wanjye wigwandika muri njye nk'umwana w'incuke. Wa bwoko bw'Abisiraheli we, ujye wiringira Uwiteka uhereye none ukageza iteka ryose. Zaburi y'132, indirimbo y'amazamuka. Uwiteka, ibuka Dawidi imibabaro ye yose, yuko yarahiye Uwiteka indahiro, yahize intwari ya Yakobo umuhigo, ati: "Ni ukuri sinzinjira munsi y'ipfundo ry'inzu yanjye, sinzurira urutara rwanjye, sinzaha amaso yanjye ibitotsi, n'ibihene byanjye sinzabiha gusinzira, ntarabonera Uwiteka ahantu,. Ntarabonera intwari ya Yakobo ubuturo. Dore twumviye Efurata bakivuga, twakibonye mu kigarama cy'Iyari. Twinjire mu buturo bwayo, dusengere imbere y'intebe y'ibirenge byayo. Uwiteka, haguruka winjire mu buruhukiro bwawe, wowe ubwawe n'isanduku y'imbaraga zawe. Abatambyi bawe bambare gukiranuka, abakunzi bawe bavuze impundu. Ku bwa Dawidi umugaragu wawe, ntuheze uwo wasize. Uwiteka yarahiye Dawidi indahiro y'ukuri, ntazivuguruza ati: Nzashyira uwo mu mbuto z'umubiri wawe ku ntebe yawe y'ubwami. Abana bawe nibitondera isezerano ryanjye, n'ibyo nzahamya nkabigisha, n'abana babo bazicara ku ntebe yawe y'ubwami iteka ryose. Kuko Uwiteka yatoranije Siyoni, yahashakiye kuba ubuturo bwe. Ati: Aha niho uruhukiro bwanjye iteka ryose, aha niho nzaba kuko nahashatse. Nzaha ibyo kurya byaho umugisha mwinshi, nzahaza abakene baho umutsima, kandi abatambyi baho nzabambika agakiza. Abakunzi banjye baho bazavuza impundu cyane, niho nzamereza Dawidi ihembe, uwo nasize mwiteguriye itabaza. Abanzi be nzabambika isoni, ariko kuri we ikamba rizarabagirana. Zaburi y'133, indirimbo ya Dawidi y'amazamuka. Dorere, erega ni byiza, ni iby'igikundiro ko abavandimwe baturana bahuje. Bimeze nk'amavuta y'igiciro cyinshi yasutswe ku mutwe, agatembera mu bwanwa bwa Aroni, agatembera ku misozo y'imyenda ye. Kandi bimeze nk'ikime cyo kuri Herumoni kimanukira ku misozi y'i Siyoni, kuko aho ariho Uwiteka yategekeye umugisha, ari wo bugingo bw'iteka ryose. Zaburi y'134, indirimbo y'amazamuka. Nimuhimbaze Uwiteka, mwa bagaragu b'Uwiteka mwese mwe bahagarara nijoro mu nzu y'Uwiteka. Mumanike amaboko yanyu muyatunze ahera, muhimbaze Uwiteka. Uwiteka aguhe umugisha uva i Siyoni, niwe waremye ijuru n'isi. Zaburi y'135, haleluya. Nimumushime, mwa bagaragu b'Uwiteka mwe bahagarara mu nzu y'Uwiteka, mu bikari by'inzu y'Imana yacu. Mushimire Uwiteka yuko Uwiteka ari mwiza, muririmbire izina rye ishimwe, kuko ari iry'igikundiro. Kuko Uwiteka yitoranirije Abayakobo, Abisirayeli yabatoranirije kuba amaronko ye. Kuko nzi yuko Uwiteka akomeye, kandi yuko Umwami wacu asumba ibigirwamana byose. Icyo Uwiteka ashaka cyose ajya agikorera mu ijuru no mu isi, mu nyanja n'imuhengeri hose. Acumbisha ibihu bikava ku mpera y'isi, aremera imvura imirabyo, asohora umuyaga mu bubiko bwe. Niwe wakubise abana b'imfura bo muri Egiputa arabica, ab'abantu n'ab'amatungo. Yohereje ibimenyetso n'ibitangaza hagati yawe Egiputa, kuri Farawo no ku bagaragu be bose. Niwe wakubise amahanga menshi, yica abami bakomeye, Sihoni umwami w'Abamori na Ogi umwami w'i Bashani, n'abami b'ibihugu by'i Kanani bose. Atanga ibihugu byabo ngo bibe umwandu w'Abisiraheli ubwoko bwe. Izina rya Uwiteka rihoraho iteka ryose, urwibutso rwa Uwiteka ruhoraho ibihe byose. Kuko Uwiteka azacira imanza ubwoko bwe, kandi azahindurira abagaragu be umutima. Ibishushanyo abanyamahanga basenga ni ifeza n'izahabu, umurimo w'intoki z'abantu. Bifite akanwa ntibivuga, bifite amaso ntibirora, bifite amatwi ntibyumva, kandi nta mwuka uri mu kanwa kabyo. Ababirema bazahwana nabyo, n'ubyiringira wese. Wa nzu y'Abisiraheli we, muhimbaze Uwiteka; wa nzu y'Abaroni we, muhimbaze Uwiteka; wa nzu ya Lewi we, muhimbaze Uwiteka. Mwa bubaha Uwiteka mwe, muhimbaze Uwiteka. Bahimbarize i Siyoni Uwiteka utuye i Yerusalemu. Haleluya. Mugire wikendi nziza rero, icyumweru cyiza, tuzakomeza dusoma ku munsi w'ejo. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Ndabakunda mu izina.